Ndagusuhuje kandi nguhaye ikaze wowe wahisemo kubana natwe. Nk'ibisanzwe, ikiganiro cyo nisobanukirwa. Kuri iyi nshuro tugiye kwinjira muri entertainment, tugiye kuganira ku musore, ni umunyarwanda, abantu benshi muramuzi, amazina ye ni Yampano. Kuri uyu munsi byinshi tugiye kuva imuzi n'umuzingo kugira ngo usobanukirwe: ese Yampano ni muntu ki? Yatangiye umuziki ryari? Ubundi Yampano amazina ye bwite bamwita Uworizagwira Florien. Uyu yavukiye mu karere ka Nyamasheke, yavutse mu mwaka w'2000. Yaje kwisanga mu muziki ate? Uyu Yampano yisanze mu muziki mu mwaka w'2020, nibwo yari atangiye umuziki we. Yawutangiye abantu benshi batamukunda cyane, ariko kubera ubuhanga ndetse no kwandika neza no kuririmba neza byaje gutuma abantu benshi bagenda bamwiyumvamo. Yampano ashinzwe ikintu kimwe, ashinzwe kutaba sérieux mu byo akora. Abantu benshi bagenda bibimushinza. Uyu nubwo bakunda kuvuga ko adakunze kuba sérieux mu byo akora, gusa nanone ntibahwema kugaragaza ko ari umuhanga. Uyu muri Arena yaje gukora ibirori ahagurutsa abafana mu minota 5 yari yahawe gusa. Yampano nushaka umwite koko Yampano nk'izina rye, kubera yuko indirimbo zose akoze akenshi ziba ziryoshye. Muri iyi minsi ari gusohora indirimbo, abantu benshi bari kuvuga ko ari we man of the year muri muzika, kubera yuko afite indirimbo kandi ziri trend. Naguha urugero nk'indirimbo yitwa Maîtresse, iyi ndirimbo iraryoshye cyane, ndetse n'indirimbo yitwa ngo ni indirimbo yamenyekanye ngo uzi gukunda umukobwa w'umurundi. Iyi ndirimbo iri guca ibintu. Gusa ikindi ngomba kukubwira kuri uyu munsi ni uko Yampano yasohoye indirimbo iryoshye, indirimbo yitwa Icyomanzi. Ni indirimbo nziza irimo ubutumwa nk'uko bisanzwe, n'ubundi we yikorera indirimbo zimeze neza. Hari indirimbo yakoze yakunzwe cyane yitwa Ndi Kwikubita ndetse n'izindi nyinshi. Uyu muhungu ni umuhanga koko. Niba ukunda Yampano, ntuve hano udakanze subscribe. Andi makuru nayo tuzajya tugenda tuyabagezaho umunsi ku munsi. Ese wakibaza uti: "Yampano ni muntu ki?" Hari amakuru menshi nayo aba ari kugenda hihiswa hirya no hino, bavuga ko Yampano afite umukunzi. Ese uwo mukunzi waba umuzi cyangwa se ntibihuha? Ibyo byose muzabibona mu kiganiro gikurikira iki. Ndabakunda cyane, wibuke gukanda subscribe.